Basketball ni umukino usanzwe ukinwa hano mu Rwanda. Imyaka ibaye myinshi ukinwa ndetse n'amakipe atandukanye agenda azamura urwego haba ku mugabane wa Afurika ndetse n'imbere mu gihugu. Gusa umuryango Shooting Touch ntabwo wo ukina by'amarushanwa ahubwo wo ukoresha umukino wa basketball mu gufasha umwari n'umutegarugori ndetse n'undi rubyiruko rwo mu cyaro kwiteza imbere banahabwa amasomo afasha mu buzima busanzwe. Uyu muryango udaharanira inyungu ukoresha basketball mu guteza imbere urubyiruko mu turere dutandukanye ndetse n'imirenge itandukanye ukoreramo. Umuryango Shooting Touch wizihije umunsi mpuzamahanga w'abagore mu murenge wa Nyamirama aho ukorera. Hakaba hari anateraniye andi masite akora na Shooting Touch nka Rukara, Bugesera, Rwinkwavu na Kayonza. Abari n'abategarugori bari bavuye mu bice bitandukanye bajya I Nyamirama barashimuye umuryango icyo umaze kubagezaho mu byanye no kwiteza imbere cyo kimwe no kurwanya ihohoterwa rikorerwa umugore ndetse n'umwana w'umukobwa mu cyaro. Kuri uyu munsi habaye ibikorwa bitandukanye harimo urugendo rwa kilometero 5 rwavaga ahitwa ku rugo Women Network mu karere ka Kayonza kugeza ku kigondera buzima cya Nyamirama ari naho Shooting Touch Nyamirama ikorera ibikorwa byayo. Habaye amarushanwa ya batatu kuri batatu cyangwa se basketball 3-on-3 mu byiciro byose kuva ku bana, ingimbi, abangavu n'abagore. Ndetse hanapimwa indwara zandura n'izitandura berekejwe n'ubujyanama butandukanye mu by'ubuzima. Iki gikorwa cyari cyitabiriwe n'abayobozi mu nzego za leta, abafatanyabikorwa batandukanye harimo n'umufatanyabikorwa mukuru wa Shooting Touch ariwe Ferwaba cyangwa se ishyirahamwe ry'umukino wa basketball mu Rwanda. Abanyeshuri baturutse muri leta z'umwe za Amerika bari baje kureba uko mu Rwanda basketball ikinwa n'abari n'abategarugori. Aba ngaba naba mu kitwa Nobles. Hari Pepper Crown umufatanyabikorwa wa Shooting Touch ndetse n'abaturage baturutse mu duce dutandukanye. Odette Umwari n'umudamu uraturutse I Rukara avuga ko basketball kuyikina byamufashije cyane. Kuri we avuga ko yabayeho mu buzima bwo guhohoterwa bikorewe ku mubiri ndetse anakubitwa cyane n'umugabo we. Gusa ngo nyuma yo ko Shooting Touch itangiye kugenda yegera aba baturage, amasomo ngo bagiye bahabwa yamufashije kuba ubu ngubu abanye neza n'umugabo we ndetse ngo anafite uburenganzira ku mutungo. Odette avuga ko biciye mu kitwa Happy Family, iyi ni gahunda abashakanye bahurizwa hamwe na Shooting Touch bahaganirizwa bahabwa amasomo abafasha kurwanya amakimbirane n'ibijyanye nabyo bibera mu muryango. Avuga ko Happy Family yabafashije kuba bahurira hamwe n'abagabo babo bakaganirizwa ndetse bakagira imwe bahindura. Odette arashima ko ubu ngubu afite uburenganzira busesuye ku mutungo. Kirirwa guhohoterwa. Guhohoterwa rishingiye ku mubiri, ku mutungo, simbe nakiri ikintu nakora mu rugo, nkahoswa inyuma n'amateka. Shooting Touch ibashije kuza itwigisha ko umuntu atagomba guhohoterwa, umuntu wese ashoboye akagira icyo yakora, nanjye ubu ndi umumama ubasha kwiteza imbere, akaba imirimo imwe nyikora, guhinga, kugurisha, nanjye nkaba nafata icyemezo nkabwira umugabo nti tugore gutya twiteze imbere gutya. Ariko mbere ntarajya muri Shooting Touch ntabwo nabaga nemerewe kuba nakora nko ku mwaka uri mu nzu ngo mbe nagurira nk'umwana ikayi cyabigende gutya ngure n'umwenda. Ariko Shooting Touch maze kunyigisha n'abagabo kuri Family Day yaraduhuzaga nabikabigisha, batwigisha uburyo ihohoterwa rikorwa, bagenda bivugurura. Nanjye umugore ushaka gufata icyemezo nkuje n'umugabo wanjye nta hohoterwa nkikorera. Ubutumwa ntanga ku munsi mpuzamahanga w'abagore, njye nashishikariza umugore uwo ari we wese kuba yagana muri Shooting Touch. Shooting Touch ibasha kutwigisha amasomo y'ubuzima, amasomo yo kwiteza imbere, akatwigisha kwizigama, akatwigisha uburyo twabasha gukora tugateza imbere n'abana bacu bakabasha kwiga, bakatwigisha ibijyanye n'ubuzima, bakatwigisha isuku n'isukura. Ingabire Rosine uraturutse Rwinkwavu ni umwana w'umukobwa w'imyaka 24 asanzwe akora akazi ko gucunga umutekano ku birombe bicugwamo amabuye y'agaciro. Avuga ko gukina basketball birushaho kumwigisha ko ntacyo atakora cyangwa se umwana w'umukobwa ntacyo atakora, bityo ngo bikamufasha kuba yareka ingeso zo kwiyandarika ndetse no kuba yajya kwijandika mu makimbirane abari mu muryango. Gukina basketball n'amasomo ahakura bimufasha kuba yagira abandi aganiriza abakobwa bagenzi be abumvisha ko ibyo abahungu cyangwa se abagabo bakora n'umugore cyangwa umwana w'umukobwa nawe yabikora. No kumanuka hasi mu ndani n'abakobwa barakora,
na muri mwagenewe abahungu cyangwa abagabo twese tugomba kugukora eh abaduci neje nabo banguze bwa mbere nagiye yongeye kwa kakasi ati na mukobwa ukora akazi ku security barangije abandi barangiritse gende ujyeyo ati na kazi bitewe n'umuntu kwisunze isomero bakwigishije shuti tutaci baratubwiye ati na kazi kagomba gukorwa n'abantu ze n'abakobwa n'abakobwa barashoboye narabwiye ati urwo n'urucangage nanjye ndashoboye kandi ibyo ngibyo muri kumwe umuntu ugiye gukorana n'abagabo abindaya ntabwo abindaya ahubwo abagiye kwiteza imbere rero njyayo umuhungu w'akazi ndagakora neza namara gukora ngavayo naza nkajya muri siporo nakoranaga n'abakobwa kubera amasaha ari makeya mbasha gusaba abakonji baranyemerera nkora no mu bahungu no mu bahungu nditoza sinategendeye ati ni abahungu ngende Christelle Umuhoza umuyobozi wa Shooting Touch mu Rwanda avuga ko nta kindi kintu uyu muryango ubugamije kuko ngo usanzwe udaharanira inyungu aho bafasha abakobwa ndetse n'abari n'abategarugori muri rusange kubateza imbere babaha amasomo abafasha kwikura mu bwigunge ndetse no guhangana n'ihoterwa ribakorerwa avuga ko aho bigeze ahangaha umusaruro ugaragara kuko ngo imiryango bagiye bageramo usanga harabaye impinduka kubera ko ngo abenshi babanye neza kandi ngo uyu muryango Shooting Touch utazatezuka gukoresha basketball mu guteza imbere urubyiruko n'abagore bo mu cyaro banahabwa ubukangurambaga n'amasomo afasha mu buzima busanzwe. Umuryango ushingiye ku nyungu ukoresha siporo ya basketball mu guteza imbere urubyiruko n'abadamu binyuze mu masomo atandukanye utangira ahantu gushaka ubukangurambaga umunsi mpuzamahanga w'abagore ni umunsi duteguye ku nshuro ya gatatu umunsi ngarukamwaka cyambere ni uko abagore ba Shooting Touch cyangwa se abagore dukorana muri Shooting Touch bahawe ijambo bamaze kwisobanukirwa bamenye uburenganzira bwabo kandi twifuza guca burundu ikintu kijyanye n'ubusumbane hagati y'umugore n'umugabo cyane cyane aha ngaha dukorera mu karere ka Kayonza n'imirenge dukoreramo twifuza ko twabona imibare y'ubusumbane cyangwa se imibare y'amakimbirane yo mu ngo kubera niko tugashyiriye ku gitsina rikorerwa abagore bigabanuka ari nayo mpamvu twateguye kino gikorwa kugira ngo dukomeze gusakaza umuco w'uburinganire muri rusange tunafasha abadamu bacu kurushaho kwisobanukirwa kugira ngo no kugira ijambo no gutanga ibitekerezo muri rusange inama ya mbere nagira abakora mu yaba muri siporo cyangwa se no mu zindi nzego zitandukanye mu buzima n'ahandi hose ni ugushyira imbere umugore kugira ngo umugore yigirire icyizere n'uko aba yahawe icyo navuga wenda platform yo kugira ijambo yo gutanga igitekerezo kandi ntibatsindagirwe cyane ntibegamirwe mu bijyanye no kwishyurwa nk'uko wari ubivuze nitugerageze guha abantu uburinganire cyangwa se tubahe opportunity zingana nimba abantu bakora akazi kamwe ntiduhembwe umwe ayangaya ntiduhembwe undi ayangaya kubera igitsina cye cyangwa se imiterere y'umubiri ndagira ngo rero mbashishikarize cyane gufasha abana b'abakobwa cyane cyane ko nibo bari gukora nibo Rwanda rw'ejo kugira ngo bigirire icyizere ko baba bahawe izo opportunity niko baba bahawe ayo mahirwe angana n'ay'abahungu kugira ngo nimba ari basketball bakine nimba ari mu buzima bavurwe bigishwe bahabwe access to information atangwa ayo ari yo yose abakina basketball bicaye mu muryango Shooting Touch ufasha umwana w'umukobwa kumusobanurira uburenganzira bwe bavuga ko ibikorwa remezo bikiri bikeya kuko ngo ibibuga bakiniraho usanga ari bike kandi ngo abashaka gukina ndetse no kufata aya masomo baba ari benshi aha ni nayo mpamvu BTN TV twegereye Muhongerwa Alice Vice Presidente ushinzwe amarushanwa muri basketball wari witabira iki gikorwa nkuko mwabibonye hari ibibuga bibiri umwaka ushize twubatse i Kigali harimo kuri Ruhinga Epeka n'ikindi kibuga kiri Kimironko so hari n'ikindi kibuga tugiye kubaka mu ntara ni ibintu tugenda tuganiraho gahoro gahoro bitewe n'ubusabe cyangwa se n'ubushobozi nanone kuko icyo cyangombwa ariko by'umwihariko nka leta bari mu biganiro kugira ngo roho government minisport like twese abafatanyabikorwa twese bireba bashyire hamwe ibibuga biboneke babyubake muri rusange ariko twe tugomba nka federasiyo kubishishikariza tukanabisaba by'umwihariko ikintu turi gukoraho cyane turi kugenda tubikora gahoro gahoro kugereranyije n'imyaka yashize urebeye kuri achievement twagezeho umwaka washize twizeye ko n'ahandi tuzagenda kuhagera kuko ubu hari n'ibindi biganiro turimo cyangwa hari ikindi kibuga nabwo gishobora gutangira kubakwa gahoro gahoro kandi turizera ko mu ntara zose kuko objective yacu ni ukujya mu ntara zose
bazaza muri basketball nk'ubutumwa nabaha ni ugushyira mu imbaraga mu gukina n'ubushake ni ukuvuga ngo basket ntabwo twigishwa n'aba batoza dufite hano nawe ushyira hakawe kuko umutoza mufitanye umufite iminota mike ariko wushyiraho hakawe igihe ufite umwanya nawe ukagenda ukitoza umwana wababwira aba bana rero kuvuga ngo bashyire mu imbaraga bafate ubumenyi abatoza babigisha basubire inyuma nabo bajye kwigisha kugira ngo nibagaruke umunsi ukurikiyeho basange bya bindi babigishije barabizi nabo bashyira gushyiramo imbaraga sibyo ku iterambere ry'umuntu kuko nta nubwo ari basket gusa nta nubwo ari siporo no mu buzima busanzwe mu gutera imbere bisaba gushyiramo imbaraga zirenze izisabwa nitwa Nyarukundo Clementi ushinzwe ibikorwa mu muryango witwa Pepa from Rwanda ushinzwe guhindura imyumvire y'urubyiruko n'abakuru kugira ngo tubone uburinganire burambye hagati y'umugabo n'umugore dufatanya na Shooting Touch ku bikorwa bya buri munsi mu guhindura imyumvire hagati y'uko abantu babona uburenganzira n'ububasha bw'umwana n'umugore haba ari mu gihugu cyacu ndetse no muri aho batuye uduce twabo aho Shooting Touch yamuguye ikanangizaho igihe mu rugo haje kuba amakimbirane ni ngombwa yuko mama aba atari mu rugo noneho mu gihe atari ari mu rugo haje kurebera nsanga bashiki banjye baravunika cyane nyuma yaho nibwo bajyaga bambwira ati se wadufasha kubona mama adahari kandi na papa kandi umuhungu ushaka amafaranga n'ikintu cyadufasha mu muryango rero mpitamo iyo mvuye ku ishuri ndabafasha imirimo ishoboka ndabavomera ajya kubazanira amakara cyangwa ibindi bintu bitandukanye baba badahari nkanatera